Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndumva ijwi ryanjye ndashaka kurigera ndekivuza ko ijwi agera ku isi yose ariko byaraniye. Ubu ndiho ndibaza mufashe kwibaza Muhammad bin Abdullahi Ali Maka wenyine areba bene wabo umuryango we basenga ibigirwamana 536 ndabasabye niba watuzaniye igitegera cy'ubwisilamu nimurebe ari wenyine Maka hagati y'abakafiri bamushinja kwaje kubononera idini. Idini yatujaga dusenga bamungu 536 none araza kutubwira ngo dusenge Imana imwe nkaho yaje avuga ati mwajyaga mufite Imana 536 mbaza n'iyindi Mana nkuru mugire 536 n'umwe ariko ajya kugira ngo asenye byose ari wenyine ari Maka nimumwibaze. Ibyo ndabibasigiye mujye muhora mwibaza Muhammad ari Maka wenyine ikibazo afite. None idini ya Muhammad wari Maka wenyine imaze gukwira ku isi yose abazungu ubungubu bose harimo na perezida harimo n'abami b'isi yose baravuga ku bw'isilamu bwabateye iwabo. Ubw'isilamu bwabateye iwabo mu bihugu byabo. Ubu mu Faransa ikibazo ni generasiyo abafaransa bera n'abirabura b'abisilamu bamaze kuba majorite mu Faransa. Wibaze mu igihugu cya mbere mu Buraya cyateye imbere abadagi umajorite ni generasiyo y'abana b'abaturuki baba y'abisilamu n'abera bagenzi babo. Ndashaka kuvuga iki rero mwebwe niba igihe igitekerezo cy'iyi fundraising kinyemeje ibyo mwari murimo yewe nasize muri kumwe n'abasaza nigira Castro City ku iwabo umbebe wanjye ngarutse hano usanga mwaratandukanye ngo basore barashaka gukora abasaza bati mwebwe mwabana mwe murashaka iki musubirana mwo muratandukana. None ntangiye kwibaza ariko aba basore bitandukanye n'abasaza barashaka iki ndakibura nta kintu nategereza. None wallahi ubu ngiye gusinzira sinzi niba nzasinzira umwaka niba ari imyaka 1000 bibisha mwebwe nimwibaze abayisilamu ese muri Amerika abayisilamu ni bangahe muri Amerika? Heza barashaka iki? Ni muri Muhammad hariya abaro baravuga turiye muntu yarasaze abandi bati baramuroze. None mwebwe ubumuzi ibintu muri umukora muriho murababaza abanyagihugu murabatera ubwoba kandi uru rumuri mwiyemeje
uyu murimo mwiyemeje ubu ngo bisi yose yakurikiye isi yose yakurikira ibirare byo muri mukora abayisilamu bo muri Texas bagize fundraising yo gushinga imizo bw'isilamu muri Amerika mucokoje abantu mushimishije Imana mucokoje abantu batazigira icyo batwara na kimwe mushimishije Imana izabaranyiriza byose ese ubu muzi ko Imana ishobora gukira ijoro rimwe kun fayakun Imana ishobora kutereka ngo buri mugi hajyemo imisigiti abayisilamu bashaka mu gitondo mugasanga imisigiti yuzuye umugi Imana yabishoboye aya magambo ndi uvuga ntabwo ndota ni muzima Imana ishoboye kwishyiraho imisigiti ikenewe ku isi yose irashaka ko uwo yahaye amafaranga nayatange kubera akazi k'Imana hanyuma imwari zamwongerere abasore bahoze bavuga za aya na hadisi ngubu baragura gutura nizo rinini nibagiye bazinyukije bavandimwe jewe ndumva byandenze gusa nimwiyemeze muvuge ngo n'uwari waje ngo aje kureba n'uwari waje avuga ati ndagiye nshyikira kiriya gikorwa bose ni ibiremwa by'Imana kandi ntabwo abantu banganya za Imana hari abari hejuru bagombye gufasha bagenzi babo bajyana babyara kugeza igihe ubwisilamu burabushiriza muri Amerika uwari uzi ko ubwisilamu ntacyo bushoboye abanyarwanda mbese abaturage be mu biyaga bigari bemeje isi yose ko bari tayari gutanga imari zabo ngo bahagarike ubwisilamu muri Amerika muri Amerika mwebwe mwaje muri Amerika muzi Amerika ko atari yabirabura atari abantu b'abisilamu b'abatwayire none mwageze igihe mushaka gushinga ishuri n'amashuri n'umusigiti na santere isilamike za santere isilamike ziri n'ahangaha muri Texas tutareba ahandi izo zaniyore ko zirahindira imisigiti izo za Brooklyn imisigiti irahinda amashuri arahinda ntabwo ubwisilamu ari idini y'abantu bagenjetse icyo nubasabye nimukomere umwacokoje abantu n'Imana Imana yanezerewe abantu ubungubu bariho baribaza abatabisilamu abantu banga ubwisilamu barahari ubungubu by'abayobozi bakora iki bagiye gucura imigambi mucura imigambi yo kubaka Imana imisigiti abandi bacuma imigambi yo gusengera mushaka mugomba kwihangana mukamya ko mukorera Imana mudakorera umuntu kandi ko ibintu by'Imana muha amaherezo ari byo bizaganza ku isi yose ndabashimiye mbabwiye isitwari zanjye z'ibintu nagiye mbona mu buzima bwanjye ubundi ndarangiza imyaka yanjye 85 niba hari ibindi Imana yantije simbizi ariko nabonye ibintu byinshi muri mu nzira nziza
nimuyikomereho. Icyo ni cyambere. Cya kabiri, ndabasabye abatarushye batayemo uyu munsi bagende bashaka amadorari baze muzubaka igitangaza, abantu bajye baza gusura umusikiti wanyu n'amashuri. Ngo ibi bintu byakozwe n'abantu bavuye mu biyaga bikuru, abo Baganda, abo Banyarwanda, abo Barundi, abo nimukomere. Muri Afurika iwanyu bariho barasana barota, abantu bari mu nzozi. Hari igihe muzumva ngo ibihugu bya East Africa bimaze kuba bitandatu bashaka kugira ifaranga rimwe, igeshi rimwe, igihugu kimwe. Ibintu bihari ubwo abapolitiki bararota ibyo ngibyo. Mugiye kureba ubwisilamu, abapasiteri, abapadiri, hari umupadiri wacu ikibeho winjiye mu idini y'ubwisilamu n'umupadiri na kiliziya yose iramukurikira. Ibi bintu muri mwe mwabagabo mwe ndabasabye mubikomeze imari z'abakora ibitangaza. Kandi ntihagire umuntu uvuga ngo nzahenze amafaranga ye ngo arahombye. Wallahi Imana yamaze kubivuga ntishobora guhimuguruza ngo uzatanga ibintu kubera Imana izamuha bya bindi yatanze n'ibirenze ibyo. Umuntu uzanga gutanga ibintu kubera Imana no twa tundi Imana yamuhaye ntazamenya aho twaciye. Nimukomere mbasabiye ku Mana. Wallahi ibintu bimaze agahinda, nari mfite sinarinzi ibintu murimwo. Navuye muri Council City ngeze hano usanga abasore n'abasaza baratandukanye mburaho mbera. Ngiye kubasaza kubabwira kugira ngo biyunge n'itegeko ry'Imana. N'itegeko Imana ibwira amarayika umwe arahari iburyo yanditse ibyiza, undi arahari yanditse ibibi. Imana ikabwira uwandike ibyiza nuragira ivuba, uwandike ibibi nategereze ko bashobora kwihana. Ngiye kubabwira kwiyunga dekada. Ibyambayeho ntabwo mubizi, nta n'umwe ushaka kubibwira, ariko nimukomere. Kandi ntabwo aryewe wagize promese, n'Imana uzatanga ibintu kubera Imana izamwishyura ibyo yatanze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.